Bimeze bite, bimeze bite bana wanjye? None twizere ko amashusho turayafite ya Sabe n'umugore bari kumwe. Ati byagenze bite? So nk'uko mubibona, uyu mukobwa na Sabe bageze muri runo rugo, ibyabaye barabizi hagati yabo. Icyakurikiye ni uko abantu barabafashe. Umukobwa yari azi ko Sabe ari mu nzu, abantu umwe wafashe ino video yari ari mu yindi nzu batandukanyijwe n'ikirahuri, akajya areba ibyo birimo bibera hanze, ni nawe wafashe ino video. So icyo gihe umukobwa yari arimo avugana n'umugabo, umugabo ibyo yamubwiraga sinzi ibyo ari byo, gusa ni uko bari bamaze kumenya ibyo uyu mukobwa, nimba ari umukobwa n'umugore we na Sabe bari barimo cyangwa se bari bamaze gukora. Ariko icyo gihe Sabe yari akiri mu nzu. Umukobwa icyo yakoze ni iki? Ese yandikira Sabe akiri mu nzu ibyo yamwandikiye? Ntabwo tuzi ibyo ari byo, ariko ibyo ari byo byose ndakeka yaramwandikira amubwira ati, Sabe turafashwe, situasiyo hano hanze ntabwo imeze neza, shaka uburyo uhita usohoka. Aramwandikira, sohoka uceho. Dore murabibona, arimo kumwandikira, aramwandikira, aramwandikira. Icyakurikiye mu kanya mugiye kubibona mu mashusho akurikiye, ni uko amaze kumwandikira ibyo ari byose yaramubwiye ati, Sabe ino situasiyo muri runo rugo ntabwo imeze neza, turafashwe, ntago byoroshye, wakintuwe, umva ko twigenje. Atigira vuba, ariko umuntu wari uri mu nzu akaba yarazi situasiyo n'ibyabaye hagati yabo, akarimo agira ate, arimo kukurura na kamera. So mu mashusho akurikiye rero, cyakurikiye ni uko uwo bita Sabius yakoze iki? Yaravuze ati, mwakabyaramwe, ndaramuka mfashwe inkuru irabakiye mu wo muri uno mujyi. Ati ndabigenza gute? Aramubwira ati, umukobwa ati, kira vuba wakintuwe, Sabe sohoka. Yarimo kumwandikira. Ubwo umugabo wari uri hanze yafashe simvuze ngo yari yafashe umugore, sinzi ibyo arimo amubwira. Ati, amubwira ati, mwakabyaramwe, ibintu murimo ati, murafashwe rero, sha ibintu mwajemo. Urabona umukobwa afite ubwoba, arimo arisobanura ibintu byinshi, arimo arisobanura ko ni nako yandika kuri fone acunga arebe, yandikira uri mu nzu, ngo Sabe we yatinya akiri mu nzu. Yatinya undo anone, ubwo Sabe yageze ki? Yahise asohoka. Wa mukobwa asa nk'ugiye, ariko wa muntu wari uri mu nzu akomeza kumufata, ahubwo ahita asohoka mu nzu nawe amwirukaho. Sabe ahita aca inyuma y'inzu ahantu, umva, urabona, arabibona, abonye ko barimo kumureba arirukanka. Murabibona, arirukanka arimo kujya kuri cya gipangu na cya giti, reba cya giti kiri ku gipangu. Icyakurikiye ni iki? Sabe yahise yurira kuri cya gipangu, dore ndodo, wa wundi agerageza kumukurikira kugira ngo murabibona agace gakurikiye, rero gakurikiye kugira ngo murabibona ko Sabe yarimo kwiruka. Murabibona arirukanka, yahungaga iki? Yahungaga iki? Yahungaga iki? Yarazi ibyarimo, yarazi ibyarimo. Murabibonye, icyakurikiye rero yahise asimbuka cya gipangu agwa hasi. Avunagurika umukobwa. Iyi video murayizi, ngo kabyara ngayo. Ah!